Kandi nanjye ndi Nicyo kubaza. cyumva inama zanjye. Uru nguru Inzu ruvuga ngo ndyamamo uyishyuye kangahe, ku buryo numva inama Urongera zawe? kuvugira Ungaburiye kangahe? Reka kuvugira hejuru, reka kuvugira hejuru. Godfa, nunamanura ndajya gufungura live, ibi bintu mbikubarizeyo. Njyewe ndagira ngo nkubaze ngo numva inama Ndavuze ngo zawe nkanjye. urongera Subiza kumbwira icyo kibazo mbere yuko urongera nzumva inama kumvugiramo zawe. Urongera Numvira inama kumvugiramo. zawe nkanjye. Urabita ngaho mutinga mic. Ni ukuvuga ngo uhindutse ikihebe, ntabwo ushaka kumvira inama zanjye. Nyine ndashaka kumenya impamvu numva inama zawe. Urantunze? Aha ngaho reka nkubwire Uri impamvu ugomba papa kumva. Murati, ununze imyaka 11. Aha ngaho reka nkubwire impamvu ugomba kumva inama zanjye, bikubwire. Urashaka kubyumva? Nkubwire impamvu ugomba kumva inama zanjye. Ni uko ari izikuvana mu kibi zigushyira mu cyiza. Niba uri umuntu Harya igihe ugomba igihe kumva. wowe na Gigi na Jessica Karimu mwateguraga gereza, nkagenda ngafungwa amezi 4 wayiteguye. Ariko ibaze. Navuyeyo ari wowe nkuyeyo. Ibaze. Ufunga wabonye ari ufungura. Ibaze ikibazo ugira rero, urukumva niba Erega mbarimo mbazi, mbarimo mbazi. Ejo bundi nifatiye abantu banjye ndabarema. Niba ugira Mbaremamo ubwenge. ibyiza, mbamerema muri minisiteri yanjye, Congress Women Ministry. Icyo mwabakore, ntabwo mwabazanye hano bakajya birirwa babakandaho amanywa nijoro. Niba ugira Aka kanya ubwenge. urambwira ngo njyewe ngo pucuri abaguhaye za ruswa buriya. Reka Ubundi nkubaze. umuvugira nkande kandi njye wamukuzaniye? Reka nkubaze ikintu kimwe. Nta nubwo ubona ko, ntabwo ubona ko ibintu byanjye bitwara gake, kongere? Ariko Uretse gato. njyewe Uretse rero gato. ntabwo ndi gashumba utwara gakeya ukamuzana kuri platform akaza kureka coin kugira ngo arye. Njye ntabwo Uretse ntunzwe na coin. Iki kigoryi. No, ngoye ngenda. Wanjiji we. Ndakubaza. Nta nubwo ndi Jessica Karimu ugukorera ubuyaya n'ubuja hano, akarara atapinga, akirwa atapinga. Njyewe Reka ntabwo nkubwire. ntahira mu izuru ry'umuntu uwo ari we wese. Niba ushaka ko nkubaha, ugira inshingano umugore. unkorere. Sindi umugore w'ibana. Ngaho uhita utangira umvuga uti: "Congress, guhera umunsi nzajya nguhahira ukwezi kurangire," maze urebe ko Urareka nakubaha. Okay, aha. Niba ushaka ko nkubaha, buretse gato. Ngaho reka urusaku. Nyishyurira inzu. Ziba wumve, ziba wumve. Mbwira icyo umariye kugira ngo nkubahe njyewe. Reka aho ngaho uvuze neza cyane. Ngaho ntongere kuvugira hejuru, ariko reka nkamwenze iki kigunguru kirimo ubusa kirasakuza. Tega amatwi wumve ibyo Oya, bintu. none se ndeka nkubaze, Urya uri umuntu w'umugabo? Ziba ariko, ziba Reka gato, banza ziba nkubwire wumve. n'ibibazo byawe. Uri umuntu w'umugabo, nipfumbase imyaka 11, urashaka kunyobora nkandi undara mu ijipo? None se ahubwo icyo kibazo ni uwo mushyuko, wareka tugashakira umuti, ariko ntibikore ibyaha. Ndipfumbase Biroroshye. imyaka, uranyobora nkande? Umugabo mba niboneye buri minota ingahe, baragenda bakamudundamo ibigambo bakamunya. Ninde Uranyobora batwaye? nkande? Umariye iki? Ninde batwaye? Ninde bagutwaye? Bimbuza kurara nipfu. Ninde bagutwaye? Umugabo wanjye ntabwo bamutwaye. Ejo ndi nari niboneye witwa Kavukire. Umva, ntibanamutwaye, yankunze anyikundiye. Undi bita Ntibamurundarunzamo Kavukire? ibigambo bakamubomora. Kavukire umwe mu top gifter? Sinari niboneye umu top gifter, bakamutwara bakajya kumurambandamo ibibazo byabo. Muratsaka ko mba umuntu mwiza mbikuye hehe? Okay, tugende gake, gabanya urura. Abantu bose Gabanya niboneye uburakari. murabafata mukabakonakona mukiyegereza. Uretse gato, Kavukire yari yagusha, yari yakuye ko agukunda? Yari yambwiye ngo arankunda, aza kuri live arambwira ngo agiye kumaza amarana n'umuntu uzongera no kunsuzugura bibaho. Wicara kuri kamera, mbabara, ndi kwiririra. Uri kurira? Ndi kurira nyine. Kaze, uretse gato. Kavukire arangije aramboroka, ndi kumusaba ngo ampamagare kuri call, ndi kwa Keza Terisky, ndi kwirega ibintu byose, ndi kumubwira ukuntu ushaka kuba umugore mwiza, njyewe nkaba umugore mwiza. Ariko bagize gute? Ntibamukoranye ijoro rimwe bakamukona, ngasanga amborotse ahantu hose. Urimo uravuga ngo nzatsinzwa. Ibyo bintu byakozwe nande? Byakozwe na Rabera, ajya kumupakiramo bya bindi byose bangira Jesus. inyangarwanda. Ntabwo ndyamye mu gihugu cyanjye njyewe. Byakozwe nande? Rabere. Akwita iki? Ntabwo agiye kumwoherereza ibintu badafite ibimenye, ariko njyewe nzaba umuntu mwiza ngeze. Abantu bose birirwa bankorera ibyaha n'umwe na najya no kurega muri RIB, sinituriza nkatuza. Abantu bose ntabwo birirwa bakora amatimu hano, birirwa bakora amatimu hano, birirwa bakora. Njye hari timu nimwe ngira, sindi yizimiza ikicyura. Ndaba umuntu mwiza, umuntu wese mwiza wese mbonye Nzakubwira wese mwiza. Bamunkura bakoresheje amagambo mabi, torturing inkorerwa amanywa nijoro. Okay, ushobora kumbwira abantu babiri bagukorera torturing, ushobora kuvuga ati: "Uyu muntu yankoreye torturing uyu munsi, uyu n'uyu." Torturing ni ugutorturinga umuntu mpaka asaze. Ninde muntu wagukoreye Umuntu torturing? witwa Rabere, umuntu witwa Gigi, umuntu witwa Jessica Karimu. Bankorera torturing, nta kintu na kimwe nageraho ngo bikunde. Hari ahantu ufite video aho umuntu, aho Karimu akuvuga cyangwa Gigi? Arahari, arahari, uretse kuba warabishyizemo, kandi twari twavuze ko ejo bundi Oya, ugiye oya, gufata ababifite ibyo bintu ukabireka. ntibabikoherereze. Ndabizi, hano hari abantu bankunda baba bazi. Ababifite ntibabikoherereze. Njyewe umunsi nagerageje kubikwereka waramborotse, urangije mbese n'ama YouTube y'ibintu byose baba bankorera, urayasibisha.